experience ya stade amahoro nka destination yo gusohoka sibyo we rero ntabwo ashaka kuvuga ngo abantu baze muri stade bera match minota 90 ngende mvuze jo muri press conference na bikurikiye ndashaka ko abantu baza muri stade ariko match akaba ari akantu gato abakomeza bagasohokeramo so mitaka birashobora kwerekana kuri screen zo muri stade pour papa abantu banarya banywa na ikarangira ya per sa yine abantu bakijya nka satara yabihakanye yabihakanye icyo mubwira ntabwo muri ya stade ari bwo bwamera agiye gucururizwa ibyo kunywa mu mavubi abantu baranywa muri matches zo guta stade twaranywe nejo bazanywa nejo bundi bazanywa ntabwo icyakabi aranibeshya aba DJ niba ari bubazane arazana na sound kuko sound ya stade amahoro nge ntawe nayinjoye nge ninjoye ngo muzanye ikindi bari aba DJ nge n'inshuti zanjye turahorana ibi rakaba babifitiye match igomba kurangira abanyarwanda ariko ashobora kugafasha umuntu twaraganiriye byihorere ntakabari muri Nyarugenge kajya fata ubwishyu buryo habe Marino habe Sonia habe Buriane habe Caspi habe MC Muyango habe bande boss match no kurangira abanyarwanda reka mbabaza akabazo kwizigira uretse ibyo mvuze ku makuru mfite mwe mutekereza ko KNC inyungu za yaba yabikoreye iki ku nyungu zihe none mutekereza ko yababikoreye iki inyungu za KNC d'abord kugira ngo KNC ayungukire muri uyu mukino nuko match ijya saa 12 z'umugoro bitari byo ntangira agahamagara abantu saa 11 bakaba bageze kuri stade bakamwa ko kantu ka refresh cyane aha muri half time bakanywa tukareba match saa 2 abantu bakanyanyagira bakajya kurebera mu migina bakajya kurebera Remera bakajya kurebera Kacyiru kandi bakurekura abantu Abafana bareyo n'abafana ba pe nibo dufite bakunze umupira w'amaguru mu Rwanda nabashyire match saa 12 bahagere saa 11 bazari saa 2 base we bagiye saa 2 bagenda gukererwa kererwa kenza ngira ngo nange kirya gitekerezo naragikunze nuko nyina ari amakuru ari kubundi nange kagira match najya kwireba ese ubwo twebwe ubwo nabanze kwa pera cyangwa twebwe ubwo tuzaze kora gutizo match ubwo nabashoka bigeze ubwo nibwo match nta kuyoje guma ho nuko kugeza half time ebwe oya half time se gukora ni kimwe n'eso half time ya reyo tukaje muri pyramid oya oya yavo cyangwa yavo cyangwa re tukayinyonga avo wa yong beshetse nange rega ntago najya muri match ubwo tuzaze kora na match ubwo se sa moya makuru iki Kajira ngo najya muri stade amaro sa moya ndikwa pere se match ya sa moya ntago tuzaye yakize samoy ese urumva cyane muri stade samoy uko apera cyane bishe samoy na makuru sambi ni pyramide na pacha ya samoy na pacha kuri televiziyo rwanda ni tele bantu bose bagire tumira tarange kwantu mira turika abantu bazakora match ya abare bakeneye ku pyramide aba apera cyane kumva pe bakora match ya samoy na sa iyi nereri ya kabiri yakoze mu gutegura match ereri ya mbere ntabwo ndi bigarukeho ari bonye yakoze campaign ariko yikorera anti campaign bico kinene nacyo inereri ya kabiri akoze mu gutegura arashira match saa moya hari match muza mahanga saa 2 ubwo nyine ngira urwego rwa radio rwanda yibagirwa n'ibintu byanyu no gutegura ama events ndamwemera pe ariko andi rwego rwera rubonye naje kuri radio 1 ingingo ya mbere nanenze ni muyizi radio rwanda bo twina ingingo ya mbere nanenze ni muyizi ingingo ya mbere nanenze muri event ni muyizi mu byanyu no gutoranya aba DJs n'aba MC hari paraho yikoreye anti campaign ingingo ya kabiri nanone yongeye kwirasa ikirenge ugutegura imace ye kandi si ku bijyanye na event management na namwemeraga ariko hano ngiye imeni nyinda samoy karabye pe nagerageje kugoragoza kuri nge ndikwibaza ukuntu ashaka kuvuga ngo abafana na popira amaguru nibyo twakubwiraga rero oya reka nange ndabyumva nange ndabyumva ariko nyera kubwira gica gami oya nabo ndi ngenda eh aho nawe ntabwo navuze ko ibintu yakoze ari byo nyera kubwiraga batuba badoga amakuru igitekerezo cyo kugumana abantu kuva ku isa isaa moya match aperi igatangira bakiri muri stade donc ntibasohoke ngo bajye kunyanyagira mu migira no mu tubari bakavamo saa 6 nicyo nicyo gitekerezo cye acuruza mu tubari acuruza ibyo kunywa n'ibyo kurya ariko nanjye nagerageje nanjye nifashe nshaka kuryo narebe izo match nshaka kujya kuri match ya saa moya nkariya mitareyo na gasogi njye nyine kureba na pyramide na aperi nawe urabizi ko turashaka kwirira none ku chicken ise ashaka kutubangamira kwe so ntabwo ira match ariyo match ariyo ashaka kuzayira saya makuru yo yashize bace kuvuga isa no saya makuru radio rwanda babare iminota mesu Ferdina basho ubuje gutangira ibiganiro ubuje gutangira ibiga imishikira na Ferdina uburyo ah oya ngo makuru ngajya ngo saa 4 ngo makuru saa 4 cyangwa saa 5 arakoze gatsinya Lorenzo oza
Sibere babayi. Bora rero kwabwire. Hari ibintu byadutse. Bundi bikano ibi nta n'icyo nabivugaho. Ariko ndashaka kujya nkumvishe. Kubona radio y'igihugu mu frere. Gose iyo nkumvishe mu nta kintu kiza mwavuga mwakwiceceke. Nese ubwo na nyuma ya match bari komeza kuvuga. Oya nibyo nshaka ndashaka numve nyuma ya match ibyo bavuga. Nyuma ya match uzibyajeho. Gose muhungu yarabye. None se nimera yarabye. Gose nagacinye yarabye n'abandi barabye. Reka rero ndashaka mbabwire abantu hari ibintu byo bakira nabyo. Ntagushora kumva igitangaza makuru cyane. Serious yagishobora kujya gukora icengeza amatwara risenya. Disenye umupira hankurikije byo nabonye muri stade ntago abantu babumvise ntago babumvise niyo mahirwe ariko harabataraje kuberamo buriya ntibabuze radio y'igihugu ifite frequence zirenga 10 na zingahe ngo tubaze mu banyarwanda uyu munsi batekereza ko ibintu ushatse kujya kurega nkaregera damages abantu bari kuza bandi mvuga nti estimate yange bawenda bari 130 gizo kuko ntekereza ko abantu bari muri stade bakabakaga 115 sibyo ariko ndashaka nkubwire turimo turajya ahantu habi kubona igitangaza makuru cy'igihugu gifatwa ni gifatwa na YouTube cartels abantu babyumve neza YouTubers gufata radio y'igihugu bakayihajyakinga bakaje birirwa bakora ibintu nk'ibi je bayida bibandi mbabarira hakwenda niwe murongo bagende oya niba ari wo murongo bwana barore niba igitangaza makuru cyawe ari uko kimeze witegure kuzajya mu nkiko no kwandagara imbere y'abaturarwanda bakubanga arese ko bari kwisengera ibyo ngivyo birano no madame Sandrine Sheje nimuye niba igitangaza mu kucya ushaka kugira YouTube rutwits mu cyubahiro ngomba radio y'igihugu kuva ndavuka yari radio de reference umuntu yumva agashaka kumva makuru atashaka kumva ariko uyu munsi wa none tugeze muri cartels nkizi ngizi YouTube cartels none ntarangiye aho ngaho uyu mwana mwibuke ariko umuntu wantangaje gye harimo umuntu sindi uvuga amazina ye nari mufitemo icyizere wenda mbona ari umu gentleman ariko seriously wakumva this debate uribaza se bari bagamije iki gusengaga ese APR nibifite make na piramide bitegetse ko gasoje tazakina kwivuze ko champion y'u Rwanda ihagarara haha nose champion y'u Rwanda ariko ni no gusuzugura abakunzi b'umupira w'amaguru muri rusange n'abanyarwanda abantu bose bajya iyo APR giye ahubwo se ubwo yaba yari gukirira hano iyo nza kuba mfite make byari kumbuza kwikira icya kabiri icyo kintu babaje muri press conference ngo make ndabwira mu kumvikana sindi bivuge kuri make ya APR kuko jewe ikipe nyoboye na press conference ndi yagasoje ibya APR mwabahamagara hiri muri Egypte mukabibaza kebeze ibyayijya ese icyaha KNC yakoze cyo gukina samoya ni upanga amasaha ndibaza ariko se aba bantu ntibashobora no kubaza wenda ligi babaza bati se ninde upanga karandiriye ninde upanga amasaha ya make kine rata mukuri kwibana Jeri nubwa mbere uvuze ibintu nseka kuko ibingi y'abantu bazatwereka ni imitekerezo yabo tuzayibonera hano hari igihe ukora ibintu uvuga ngo uri muri ica umuntu ugasanga we ku giti cyawe ahubwo uri muri yemuke iyi match yabaye success ku rugero ntekereza yuko ngewe ntakekaga dukora imati nari kwirinda bagitinga ko abantu 10,000 bashobora kuza muri stade kuko muri pere ntiwabashyiramo abantu bari hariya wabashyira muri pere 3 ntabwo ntugira ikindi kintu ukora icya kabiri ubwo uritonda ukavuga ngo twegwe ngo ntituzajyayo utaza nkabiki uraza se itike waguze ko nubundi winjira kubu uraza se ngo bigende bite ariko reka kubwire kandi ngo arabangamiye amakuru amakuru se iyo nigeze mbasaba kuza kuvuga make iyo ubundi barivuga bakambike tuvugisha ukuri hari icyo sibo ntibayivuga bakamamazamo ibyabo hari icyo bampandikije cy'icumi ahubwo nari igihagarika ibyo bintu ni nako kamenyera abantu bazana ku bandi umuntu turagerageza kugerageza tuvuga tuti football turimo turaruzinga what can we do dukore experience umukuru w'igihugu aduhaye stade nk'iriya tujye mu bantu baba negativiste nk'abagabo munarangiza ajye kwandika ubusa ngo nabo ese ubundi nkubaza hano ni hehe habujijwe umuntu wese kujya muri stade kureba umupira umbwire ninde ubujijwe kujya muri stade hari inzego z'umutekano sibyo none mbona n'ibyongereza bipfuye stadium used to be the best place for the children iriya ni creches is it a kindergarten batwerekana level of understanding y'abantu umuntu ari exposer aka expose ubwenge bwe buke imbere y'abantu uyu niwe muntu wanditse abwira minisitiri ngo nta nzoga zaze
uyu munsi arongera radutse atangira ibintu nk'ibi radio rwanda igomba kongera gusubirana sanity ntago rukuzana youtube cartels ira radio twifiteho stake ni yacu ni y'igihugu turayisorera na nubu nkwereze facture z'umuntu ibyo atanga kugira ngo ira radio ifunctione ariko urafata radio y'igihugu ukajya gusenya igihugu ugasenya umupira bwana rudo this is too much nago dushobora ababishinzwe bose bafite stake muri radio y'igihugu niba radio y'urwanda ishobora guhinduka youtube bashobora kuyihajakinga bagakora ikintu kimeze nka tabloid journalism yo gutwika no gusenya nk'umuntu wumva hano seriously koko wakumva iyi injustice yakorewe gasoje kuri radio y'igihugu kweri birakwiri is it fair wenda dushimire ko of course gasoje yagaragaje kuri bi abandi nshimira n'izindi media twakoranye tukora ibintu byacu biba successful reka nshimire na minister wa sport na ministeri badufashije kandi baranaje nshimire federation yadufashije ariko reka nibindi bitangaza makuru navuze nibindi bitangaza makuru byadufashije ariko bas reka nitangira kantu kamwe niba wumva nta kintu ushaka kuvuga please keep quiet uko birababaje no byakabaye biba ukavuga wenda ukavuga ko arundi ari YouTube channel yabikoze ariko radio y'igihugu ifite frequency zirenga runaka yicaye ku ikipe nka gasugi ubusa tuvuga ko mu Rwanda abafana bose ari abari sport na apeli kandi barivuga ngo reka twigire kuri reyo oya ngo nabo ntibaze ngo bajye gushinyagurira apeli kuri radio y'igihugu oya ndakubwira kuri radio y'igihugu mon frère ehwe niko abyumva barangiza ararangije isoni ziramufashe agiye hasi mate yarangiye atangiye gufotora ibyo afotora ngo ashyira kuri Twitter